Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, dushime Imana muri iki gitondo ko Imana yatugiriye neza, Imana yabanye natwe, Imana ihabwe icyubahiro, Imana ishimwe, reka dushime Imana ko yakurinze, yaturinze, Imana ishimwe, Imana yacu, Imana ikomeye, Imana yo gushimwa, Imana yo guhimbazwa, ndagushimiye kubw'umugambi wawe mwiza warinze buri wese, ishimwe n'icyubahiro bibe ibyawe. Ndagushimiye Mana ku byo uduhaye, ishimwe n'icyubahiro bibe ibyawe, reka Mana buri wese ahabwe umugisha nawe, ibyo berekejeho amaboko byose ubahe umugisha. Mu izina rya Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya. Hari ijambo dusanga muri Esiteri ibice 4, turasoma n'umurongo wa 11, haravuga ngo keretse uw'umwami atunze inkoni y'izahabu, bisobanurwa ngo akire. Reka dusubiremo, keretse uw'umwami atunze inkoni ye y'izahabu, bisobanurwa ngo akire. Imana ishimwe, haleluya. Reka nkubwire muri aya mezi asigaye, Imana yo mu ijuru ikwiteho, Imana yo mu ijuru ihindura amateka muri aya mezi asigaye. Birashoboka ko amezi duhereje inyuma wagerageje gukora bikanga, ariko Imana yo mu ijuru muri aya mezi asigaye, Imana igutunga inkoni. Imana ishimwe, muri aya mezi asigaye Imana igutunga inkoni mu kazi kawe. Muri aya mezi asigaye Imana yo mu ijuru igutunga inkoni mu rugo rwawe. Haleluya. Ngo umwami Ahasuwerusi atunga inkoni Esiteri. Haleluya. Ngo aba umwami kuko yabonaga ari umunyangeso nziza. Haleluya. Vashiti igihe cye kiragira akurwa ku bwami, ku bwamikazi. Imana ishimwe. Vashiti igihe kigeze ngo akurwa ku bwamikazi bitewe n'ingeso mbi yari afite. Esiteri ngo atoranwa mu bandi bakobwa, abakobwa bari bafite uburanga, abakobwa bari bafite ubwiza, ariko iyo Imana yavuganye nawe, hari Imana ikomeza gukurikirana isezerano yavuganye nawe. Haleluya. Esiteri yari ari ku isezerano Imana, mbese yari yaravuganye n'Imana. Esiteri yari yaravuganye n'Imana ngo arwanire ishyaka bene wabo. Haleluya. Ese wowe ujya urwanira ishyaka bene wanyu? Ese wowe ujya urwanira ishyaka abavandimwe? Ngo Esiteri, haleluya, ngo ntiyitaho, ngo yita kuri bene wabo, abarwanira ishyaka. Imana ishimwe. Ariko yari afite isezerano mu bakobwa benshi, mu bihumbi n'ibihumbi, ngo Imana imutunga inkoni. Haleluya. Ngo umwami ngo atunga inkoni Esiteri, aravuga ngo uhereye none uyu munsi ugiye kuba umwamikazi. Haleluya. Ngo Esiteri aba umwamikazi. Haleluya. Ngo kubera ingeso nziza yari afite. Haleluya. Kubera guca bugufi yari afite. Imana igutunga inkoni mama, Imana igutunga inkoni aho hantu. Reka nkubwire, mu kazi ubamo Imana igutunga inkoni muri aya mezi asigaye, Imana igukorera igitangaza. Ngo Esiteri ngo umwami ngo amutunge inkoni. Haleluya. Amukura mu bakobwa ibihumbi n'ibihumbi, aravuga ngo niwe ukwiriye kuba umwamikazi. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Reka nkubwire, nubwo Vashiti yaza mu buzima bwawe, ariko igihe cye kirageze, igihe kirageze ngo amanda yarangire. Nubwo Vashiti yaza akaza kurwanya, kuko ntarega nta ngeso nziza afite, arega nta kintu cyiza bamukuraho. Oh, haleluya. Imana igutunga inkoni mama, Imana igutunga inkoni mukobwa, Imana igutunga inkoni musore. Haleluya. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha kandi bagire neza mu izina rya Yesu, amen.